mukomere cyane numukunzi wanyu makonde baramukije nkuko bisanzwe naringiza amasaha nangiza amasaha ntari kuboneka ariko naje ntimugira ubwoba naje ni mako kandi wa wundi nyine w'umwimerere wa mako udashaka ko agaragara ku bundi buryo udashaka ko aba nk'undi muntu ni mako wa wundi cyakigabo cyakindi kibizuru cyakindi gifite umutima mwiza cyakindi kivuga ibintu ko gibyumva niwe rero yaje mu nyihanganire ndumva mfite byinshi cyane byo kubaganiriza uyu munsi ariko ndabicamo kubera ko hari ikindi kiganiro ndi kubategura n'ubundi cyo muri rw'igiswahili ubwo be murumva ko sinorohewe n'ubundi buzima tuba tubayemo ariko uko byagenda kose byose turabikora nanjye aka karirimbo rero ka
k'umugabo bita Byumvuhore, umugabo nyamugabo, umugabo nyamugabo rwose, umugabo nyamugabo imyitwarire ye ntatinya urugamba, ntatinya urugamba, ahubwo we asuma rusanga, ntagira ubwoba, abumara n'abandi, ntatinya intare, arwana nayo akayica. Uwo ni we mugabo nyamugabo. Ibyo Abanyarwanda babyo biratandukanye. Abanyarwanda bafite umuco wo guhaka. Umuco wo guhaka ni wo muco w'Abanyarwanda, nicyo kintu isi ishobora kubigiraho. Icyo kintu isi ishobora kubigiraho kubera ko umunyarwanda arakubwira ngo reka tujyane, akakwereka inzira zose, ariko akajya gusukuma ngo genda genda, we agasigara inyuma ngo arebe ikiza kukubaho. Yabona uko atambutse nibwo agukurikira. Uwo ni we munyarwanda. Babe abanyepolitiki, babe abanyamasengesho, babe abanyamashyirahamwe, babe n'igisirikare, we arakohereza ngo genda aho rukomeye, genda, we agasigara areba ko biri bugende, abahaguye bakahagwa, we akaza akandagira hejuru y'imibyimba y'abantu agenda, kubera ko mwamuharura inzira. Ni we munyarwanda. Uwo mbabwira Abanyarwanda bo kwitangira igihugu, Abanyarwanda b'indwanyi ngira ngo ntabo, Abanyarwanda bo kwanga umugayo simbizi uko bangana. Hasigaye abacuruzi, abacuruzi nibo basigaye babandi bakohereza imbere kugira ngo ukure amahwa mu nzira cyangwa ube igitambo, ariko ndumva atari wo murage. Hariho igitekerezo kimwe, isega n'umuhari, ni umuhari n'isega, murantunga kubera ko waciye igihe. Umunsi umwe umuhari, niba ari umuhari sinzi uko muvuga mu Kinyarwanda gitomoye, n'isega byaragiye bijya impaka, biraganira, mbese kwa kundi abagabo baganira bafashe umwanya, ati yewe, ati njya numva rero bavuga ngo umuntu yewe nshaka kubona umuntu rwose, ngo umuntu ni ikintu gikomeye cyane gitangaje rwose, nshaka kubona umuntu wazanyereka umuntu. Ati umuntu ntinzamukwereka. Ati yewe n'uyu munsi ndamukwereka. Baragenda bahura n'akana, umuhari wereka yasega, ati yewe isegera, bati n'uyu se, ntoya tuyu ntaraba wazaba we kera. Baragenda begera imbere, bageze imbere, ati yewe, ati uyu nguyu se witwaje akabanda, toya tuyahoze ari umuntu, ntakiri umuntu, tiyari we kera, atari kubu ntakiri umuntu. Okay, begeye imbere bahuye umuhari, ubona umusirikari nko muri metero ijana, atiwe umuntu namubonye, kumbe yari umusirikari ufite imbunda, ufite n'intembo. Nuko atiwe umuntu n'uriya rero ntushaka kumubura, nti ati mwegere, ati nguriya kajya mutungira gatoki, yasega wa muhari utungira isega urutoki, ati n'uriya wo uri gushaka umwobo wihishamo kubera ko uzi iby'umusirikare byari byo. Ati reka rero, ati genda, ati muvugane nyine, kimurwane, mbese umbwire. Ati yewe, ati n'uyu, ati ndagiye umuhari ugiye mu muheno, ukomeza ureba, ukenguza ukenguza ukenguza, ati ati reka ndebe ibimubaho. Isega ikibwejagura, murantu ngonza kwitiranya isega, igikorwa cy'isega cyangwa umuhari. Ati yewe, ati niwe muntu, wa muntu abanje akuyemo indembo ayikubise mu bitugu, kagasimba kakidunaduna, niba za krimogene, niba ari biki yagateye mu maso, arahuma. Akigira gutya afata indembo akubita mu gatuza. Isega ati reka dati yewe, ndarembye, ati ndarembye rwose, ndarembye. Wa musirikare arigendera, isiga aho ngaho, ijya kubaza ati yewe, subira kwa mugenzi wawe, ati yewe, ati ibyo wankoreye ntumuntu namubonye koko.
ati byakugendeje gute mwana wama ati yabanje nkubita kintaha ibinda binkubita mu maso nuko twebe tumeze nuko tumeze politike yacu nuko imeze nuko iteye no muri politike dukina nuko yutarebye neza ngo kanure ubigishoro bari kubara imibare nkuko byagenze ku inkotanyi zagize abanyarwanda baziganye bakazihereza amabanga bakazereza amafaranga bakagira gute zirangije zarabisha abandi zibiro ko n'uyu munsi barakirukanka isi eh no mwaba banye politike turi kumwe yuda kanuye ubigishoro mu byago by'abanyarwanda niko bigenda bisaba rero ngo ubucanye ku maso ubuhabona neza ubuhabona neza ntabwo ari byo byari inzinduye ahubwo nzinduye no kubereka umugabo ko umugabo nyamugabo ntakora ibyo bintu by'ubwa by'ibiki by'ubucabiranya ntabyo ajyamo ntabwo ashobora kugira abandi gishora ahubwo ashobora no kuba igitambo cy'abandi muri make rero ikiganiro cyanjye cy'uyu munsi kiragira kiti rwose ni ibintu byose byabaye gitoronike gitoronike ibintu byose byabaye gitoronike kugeza naho bigeze ku bantu bigeze ku muntu twabanje kujya abantu bandika ama email ari electronique ukandikira umuntu ari aha ukamuhoriza ari mu France ari muri Asia ari muri Australia ari mu Burundi ari mu Rwanda muri Tanzania yose muri Congo ibaruka ikamugeraho gitoronike amara kumugeraho agasoma nawe agasubiza akakoherereza ibyo biva abantu barongera baravugana barebana ya kuri za Facebook za Messenger biki n'ibiki za WhatsApp abantu baravugana kuri gitoronike mukabonera ntawe ukoze kuwundi gitoronike itera imbere abantu bose barizihirwa abantu batangira kugura gukwa gitoronike birakoreka ubukwe bukaba ari gitoronike rwose Baso bukwari hariya namwe muraha mukavuga n'amajambwe namazi imiryango zikara gitoronike bintu byose biraba byose gitoronike rabikora abantu akakanye barahaha gitoronike ibyo guze bikagusanga hano mu nzi wanje kwa mako gitoronike ibintu bikangira akakanye nshobora gusaba kazi gitoronike akakanye nshobora gukorera umuntu imodoka gitoronike akandi atirwaye kwimeza umwamwana niko rukugira uko gitoronike ibyo byose byabaye gitoronike ibintu byose ku isi inama muri Zoom twirirwamo gitoronike umuntu akwicaye iruhande umubona mukaramukanya mugahana ijambo gitoronike ariko hari ikintu noneho u Rwanda rwarushije isi yose u Rwanda ruzi isi yose zigira ku Rwanda ni ukugira perezida gitoronike Perezida gitoronike udashobora kuboneka ngo umukoreho ubu nshobora gufata aka kanya nkoreza umuntu amafaranga gitoronike murabizi neza ko ibintu by'amabanki aka kanya gitoronike irakora ku bintu by'ubutunzi gitoronike irakora mu buryo bw'ubuvuzi gitoronike aka kanya rero ikintu umwihariko ku Rwanda rufite ni ukugira perezida uri gitoronike wa wundi wimbona nkubone nta kibaho nicyo kintu u Rwanda rwavumbuye muri iyi myaka ibiri ishize nuko u Rwanda rwonyine cyo gihugu cyonyine kuri isi imana cyihariye kugira perezida uri gitoronike ni kubera iki aka kanya abaturage iyo bashakuje abaturage iyo batabaje abaturage iyo barize agahinda amarira imiborogo abaraswa bicwa basenyerwa abambugwa ibyabo aho amafaranga agenda ku mabanki abo bose akarengane bahamagara perezida ntawe perezida n'igitoronike bo rero ingeso abanyarwanda bafite ni uko bashaka guhamagara perezida uri gitoronike ngo aze imbona nkubone ntibishoboka ni nk'uko rero mfite amafaranga yanjye hano muri telefoni ukambwira ngo ni inyabare nyakwereke ntabwo ariko bigenda binsaba kujya kugenda muri ATM machine nkuzuza imibare yanjye narangiza mfite n'ikarita narangiza amafaranga agasohoka icyo gihe nibwo mfata amafaranga kasha abanyarwanda nabo rero uburyo bashaka mo perezida ntabwo bishoboka idamangira abwe ngo mujye mu rugwiro mugire gute mumusohoremo niwe mushobora kumubona we muzasanga nuwo nguwo
abare muzasohora naho kuba ndo president yaje mwamutabaje ni gitoro nico nibishoboka kuberako muzamubona mu nama zidasanzwe muzamubona aho yateranye muzamubona muri zumu muzamubona mu matangazo na za mpapuro za zindi president gitoro nico ntashobora gusinya cyo kintu mu byumve Perezida Gitoromike ntashobora guhura n'abandi ba perezida ngo basangire kirazire Gitoromike ntirye Perezida Gitoromike ntagashobora kugira kangondo ngo arebe ikintu gitangaje mu Rwanda muri iyi minsi hari ibintu bibaza ko abanyarwanda bose ari injiri cyangwa ari ibicucu ariko bakirengagiza ko umuntu arareba anabonye urubanza rwa Munyenyezi arahira ko adashobora kuburanira kuri Gitoromike aravuga ararahira arabyanga kubara ko ibintu akenshi ni fake ni fake ndatekereza neza ko Munyenyezi bamujyanye mu Rwanda n'indege ntiyagiye Gitoronike Amerika yamuhaye u Rwanda indege iragenda irahaguruka nta ndege Gitoronike ibaho nayo abanyarwanda baramwakira ku kibuga cy'indege none igihe cyo kumuburanisha ati reka dabira ba Gitoronike Ibi bintu abanyarwanda ni babyange ntabwo mu Rwanda ari corona honyine ntaniri mu Rwanda corona mu Rwanda nayo ni Gitoronike abantu bari kwiruka biyambaza iyo mwijuru ngo ibafashe ntibabatere inshinge ariko perezida wabo kubereye corona we ntashobora kugaragara yandirimbo ngo umugabo nyamugabo ntatinya urugamba abo baturage bo kuki mwumva ko ari bo bakagombye guhohoterwa mutaza n'uwo perezida wabo ngo abamare ubwoba nawe ahagera ababwira ati yewe nimuhumure nanjye naragwiteje ndakomeye biragera mu manzi ati reka da biragitoromike ko abo murasa abo musenyera mutabasenyera Gitoromike aba mwica ko mutabica Gitoromike aba mwiba ko mutariba Gitoromike byagera mu rubanza byagera ha president agomba gusohoka bikaba Gitoromike no kubera iki hari akantu wenda se ndibuze kugerageza ngashyire kuri video nabonye abavandimwe banyoherereje ya president w'u Burundi rwose kanshimishije kerekana ingoma rwose ingoma perezida w'u Burundi neva njenge mbabwira ko abanyarwanda cyabo ni umwirato ko bambaye amakota asa neza ko bameze ukuntu ko rekada yambaye ibirenge gusa umuherera mu bandi ari kuvuza ingoma akaba ari cyo kintu kiranga u Burundi Izi ngoma n'umuco w'abarundi n'ukuba ngo iyi ngoma yisuzuguye ni kimwe no gusuzugura za ngoma z'abasukuma n'ukuba ngo niwe muco ni uri umurundi izi ngoma urazizi aho waba uri hose waba mu buhungiro waba mu gihugu waba he ariko nigeze kubona Perezida Kagame kera aho ngaho ataraba Gitoronike ubu ntimukajya mubonya mujya mumwita Gitoronike kuko uri ana kwa ana ubu ntakiboneka igisho kurindi ntashobora kuboneka ni Gitoronike Gitoronike rero ataraba Gitoronike kera naramubonye aho yari agiye mu muganda nareba ukuntu afashe isuka n'amaboko yanini n'isuku nguko ndavuga nti nibyo kweri muherezi imbundo reba ukuntu amara abantu ari kuwundi murimo ntumubaza uyu ni perezida ahagarariye igihugu cy'u Burundi arakuramo ibirato akubahiriza umuco niko igihugu cy'u Burundi kimeze ariko Gitoronike arahowe ngira ngo no gusangira n'abandi ntibigishoboka ariko wahozeho we twaramubonaga ntabwo aturage bigeze batakamba ku nguko yari umwicanyi mu bandi ariko yageragezaga kugaragara akagaragara kuyangwa kange ntabwo yahasohokaga kubera urukundo ya yerekane ko ari umugabo w'ijunja ari umugabo w'ijambo ubu rero ikibazo gihari mu Rwanda banyepolitiki bamwe bari gupfa ngo yarapfuye ntiyapfuye
Jere ndababwiza ukuri ko ikibazo gihari kugeza uyu munsi Nkurunziza Burundi yarapfuye biragaragara ikibazo iterambere ry'Uburundi kiza kuba rishingiye kuri Nkurunziza biba byarajyanye nawe ariko kubera ko bitubatse kuri Nkurunziza Uburundi n'ubundi buracyatera imbere Uburundi buhagaze nk'abarundi Uburundi buhagaze nk'Uburundi mu Rwanda naho rero ikibazo kariya gatsiko karakomeza kuraninga ibintu kubera ko n'umugambi basangiye ni ikintu bubatse ntabwo ari impano bose basangiye ibanga ryo guhisha ibyaha bakoze kabone nabo babiri na bakazura bapfuye hari abandi babasimbura ikibazo gihari rero ni kimwe ni ugukuraho buriya butegetsi cyangwa ubutegetsi kwa bati twakoze ibibi byinshi none bigeze aho birambiranye reka twicare tugire nkaye wa mugwi Burundi wo amahoro no kurekura ukuri no kurekuriranira abantu bakavugisha ukuri bagahana imbabazi bikarange kubera ko ndabona ko ibyo mu Rwanda bizarangira nka nyuma y'imyaka 200 abibesha kubyarangira kakanya nibishoboka kubera ko ibyaha biri gukorwa ni byinshi none ku buryo hatabayeho kuba ngo birahagaze abandi bavuga ati tugiye kurekuriranira tubabarirane kwa ngo dutangire urundi Rwanda ntibishoboka kakanya abantu barigwa bacanamo batukana nkareba nkaba nti ikibazo ntabwo ari ahakiri ikibazo nuko abanyarwanda batarera ngo u Rwanda rw'ejo ruzarumeze gute abantu bashaka kwimara ya kwimara agahinda abandi barashaka kwimara umujinya abandi ntabwo urugamba turimo n'urugamba rwo kurangiza ikibazo cy'abanyarwanda sibyo turimo ikibazo gihari ni kimwe abanyepolitike dufite ntabwo ari abanyepolitike b'igihugu n'abanyepolitike babo bameze ngo bagwe hariya banshakira inzira gihe ntambuke nicyo kibazo gihari ntabwo aribo ba mbere baseruka ngo baze bahangane n'ikibazo ari abo mbona ari n'abari hari i Kigali bose ni bamwe nta muntu umwe mbona ushobora kuvuga ngo ndahagurutse ku nyungu z'igihugu nubwo nasiga gatwe singamije kugira ngo nzicare kuri ya ntebe ikibazo dufite ni kimwe abashaka kwicara kuri ya ntebe ni benshi cyane kandi ntebe ni imwe nta n'abafite igitekerezo ngo byibura iriya ntebe izicaho umuntu muzima barayibyiganiyeho nk'aho kuri ya ntebe nta bintu bidasanzwe biriho ushobora kuhagenda ukahicara kwita perezida ariko icyo gukora ukaba ntacyo ufite mu mutwe ukajya uri muri ndakwica aho nguvuga ngo ngomba kukurengera ndakwica ikibazo dufite ni ukumenya ngo igihugu abandi kibazo ni amashuri umuntu ugasanga afite za ndeme zitatu nkunda kubabwira ibitekerezo bye ntabwo ari iby'igihugu arirebaho abandi amasura iby'u Rwanda rero biteye ubwoba n'agahinda gusa icyo nari ngambiriye uyu munsi ni ukubabwira ngo perezida Gitoro nicyo nicyo abanyarwanda barusha isi yose iki nizaza kwigira ku Rwanda ni ukugira perezida uri Gitoro nicyo inkiko ziri Gitoro nicyo ibindi byose birakoreka icyo kintu rwose ndakibabwiye kubera ko harakanabonye perezida Neva yagaragaje ndavuga nti koko aha tanze ubutumwa kuri babandi bigira corona babandi bavonga yango byacitse byaje kubera corona no buriya ni ubutumwa yatanze sibye ko abatabibona nyine babibona ko nguka ariko ahandi ba perezida bose barafatika baraboneka n'abantu muganira ana kwa ana muganira mubonana amaso kuyana ariko ikibazo ni icyo ngicyo kiraho ngaho cyuko cyakinyuma cy'abanyarwanda kuva kera na kare barabeshya n'abantu birarira n'abantu babandi bashaka kugaragara mu myambaro ikeye ibintu bihenze ukagira ngo mu mitwe yabo naho niko hameze bakubeshya hari rero umubyeyi nawe numvise akawudiye akavuga ati Imana reka dati Imana yaratubeshye ati nta mana rero tuba mana yenda kugaya kuriya biriya niko byagendekeye abayisiraheli babandi musoma mu bitabo
Nawa jazara vuga tira karakarakarak. Musa reka kutumena matwi reka yomana sobo utugore mugaragwa yomana irihehe. Iyo kanani muvugiye ntabwo imana je nje nababwiye imana mujya gusenga muri bibiliziya mbona buri munsi gute ushobora kujya mu kiriziya wikanga ko mwicaranyaza kukuroga urumva icyo kiriziya kandi mukanga mugateramira je ndabizi neza ibyo mbabwira ndabizi bibahangaha biba muri Afrika naha byarahageze muri Amerika aho umuntu ajya mu kiriziya abona nakayinjiye agakizwa n'amaguru agatahati uyu munsi tukaramukanya arandoga iyo niyo mana mushaka ntabwo imana yarabwiye ngo muzane imizigo yanyu yose ngo muyiremeke muyikoreze imizigo yanyu nose ko bimeze ntabwo imana izaza no guterura iyo mizigo yanyu yarabwiye ngo nimuyizane yiterure none mwebwe muricaye muradamaraye muragaramye aho ngaho murahaze urwagwa murahaze inka murahaze ibiki n'ibiki nimurangiza ngo Imana iraza kuza aho mwateye imyenda yanyu ngo iterure nuguhaguruka mugakora nuguhaguruka mukaraganza mugakoresha ubwenge bwanyu mukareba ntabwo Imana izaza kubatekerereza ntabwo Imana izaza guterura iyo myanda yanyu ngo irangize ibibazo bya Kiganda na Nduga irangize ibibazo by'ubutu butwa n'ubututsi irangize ibibazo bya genocide irangize amatika barimo ibyo ntabwo ari umuzigo w'Imana ni mwebwe kubivugisha ukuri n'umuntu avuze ikintu kimuri ku mutima ubyumve neza mutega amatwi we nturi kamara hari uwo duherutse kuganira ndamuhara mese niba hari abatuka abandi ko bavuze ubusabo muri iki kibazo cy'abanyarwanda ninde yagiye mu mabonekerwa cyangwa mu iyerekwa imana ikamuha umuti ngo atuzane ubwo butumwa tubukurikize ntawe twese ni ibitekerezo ariko niba umuntu ashobora kuvuga uyu akamuzibya uyu yavuga uyu akamuzibya abantu bakirirwa bahanganye ntibari gushaka igisubizo kibazo dufite aka kanya aho iyo politike ntabwo ishobora gucungura abanyarwanda n'umunsi n'umwe abandi rero mwacitse intege ni mwihangane ahubwo ni mureba aho ibintu biri ntimube abafana gusa ahari bababaje muhavuge ndumva aricyo gishobora kurengera u Rwanda naho ubundi bitari ibyo muzakomeza muta imvane ku mana imana yo nta kitabakore nta n'ikitabahaye ikibazo cyo kwikunda no kwiyemera no kwirata n'ikitavaho ngo umuntu yumve ko ari umuntu nk'abandi ntabwo bizashoboka ntabwo bizashoboka reka mbasezere na rondo uyu munsi muri kumwe mukunzi wanyu Makomba sigenye n'aka karirimbo musanzu umugabo ubwo tuzongera muri iminsi mike y'icyumweru nzabageza ibiganiro ku Imana izanshoboza murakoze mugira amahoro y'Imana bye Kugano veni chifugwa, kurando reni chikora, dorita chichikurira, niyon hamwe ya wagabo. Dorita chutwikureye, niyon hamwe yurujero. Umusanzu umugabo, niyon hamwe yurujero, muruhame rw'abagabo, yobi nkongi umuriro. Umusanzu w'umugabo niyo ntambwe y'urugero mu ruhame rw'abagabo yo inkongi y'umuriro